cyagwandiko ahubwo bazarusubiremo. Kubera ko nimba ari urwandiko runyuze mu buryo bwiza tubakagombye gutenga izina ry'isirino. Ubu ngubu nuko nje nta kanisa mfite natumira bureze gasore. Hari abavuze bati si ko arimo kubwira abantu cyane imirimo gukora ubunebwe mu bushire ku ruhande ese we yageze kuki twige hejuru y'icaha cyo kwihangana jewe zamzita ko ari icaha hari ibintu tudakwiye kwihanganira ugisegeti arimo arishura amadeni ya mubuto nawe urumva uzomukurikira wazahumigwa rero ni bari bamubuza hariwe gushaka w'umuntu ubutunzi ari no gushaka w'umuntu ibiryo ukundi kweza akakohereza ukarya nuko uvuga nti wamushatse ushaka ubutunzi wamushatse ushaka ibiryo ni nkaho washatse restore nimba utarama kuwa kabiri abo ni abayumbi baza batarama kuwa mbere baba bari nibo kuwa gatatu akaja mu gatatu mu gatanu ukaja mu mihuro bakaja gusengera ubukwe ngo buzagende neza niposho bagataha ubukwe rwego gukubita abadayimoni Ninga batuga performing ibiteranye. Iyo ubabacu uzigiye. Inshuti za IITV1 and Radio Mwerere mwebwe mwese ku isi twongeye kubaha ikaze mu biganiro byacu nk'uko bisanzwe. Tugifungura kamera zacu namwe muzibona izo arizo zose uyu mugabo subgambere mu mubonye. Aha. Ubushize twakoranye ikiganiro nawe hanyuma abantu benshi bifuza cyane ko twakongera kuganira nawe natwe tuti nta mpamvu yo gutenguha ababa badutumye nico tubereyeho kugira ngo tubazanire ibifite umumaro byubaka societe ndetse yewe binungura n'abantu ubwenge mu buryo butandukanye umeze neza turamahora kusa none ufite ubwoba ikiganiro twakoranye ubwa mbere cyagize ingaruka mbi cyagize ububasha urakomeye mu rugo turamahoro kabisa abana n'umudamu of course abatakuza ubu nyine abarebye bwa mbere bamenye ko ufite umudamu umwe n'abana babiri b'abahungu impamvu mbivuze ni uko ubushize yarengeye kutwibwira rero tukaba twifuje kongera kuganira nawe bitewe n'abadukurikirana nibo babyifuje. Aha, ibyo twaganiragaho ubushize twaganiraga hejuru y'inyigisho yari yakoze cyabuze se yari yabwirije hanyuma ziza kwakirwa mu buryo butandukanye aho yagendaga abwira abantu ati nimukore umurimo umurimo mbere y'ibindi byose umurimo ni ukenewe hanyuma mwe guharira abadamu umurimo kuko baremewe ibindi bitari umurimo cyane ati aduha n'ingero zo muri Bibiliya yaratubwira ati Bibiliya ivuga ko umugabo azarya yushe icuya umudamu nawe ngo akabyara agize ati harye hari nawarushe nawarushe ati rero nta mpamvu yo gukaburanya imiru ntabwo ari ukuyikaburanya ahubwo ni ukuyihebera umwe Gukaburanya ni igihe umudamu yokora umugabo akaba ari uzara nico gihe baba bazakaburanijwe ariko mu gihe umugore aruha akaba ari na uzara urumva baba bayimuhaye yose ati muneke guhereza abadamu imirimo mwakagombye gukora mwabagabo iyo ico kintu cyateje polemike mu buryo bwinshi butandukanye hanyuma rero bituma twifuza kuganira nawe none nubundi ntibyarekeya Nyuma gukora ikiganiro ariko mbwira ati kabisa juste ibintu bankoreye nti bibaho abantu barenda kunyica hano hanze bati byagenze bite ko abantu barimo kuntuka bakambwira bati navuze ibitakagombye kuvugwa none kandi ukabongeye kandi kuza ngo tuganire turaganira ikimwe akabyarema mwebo zira komantere warazibonye nyuma y'ikiganiro twakoranye Ya twarazibonye mbere yuko ngira ico mvuga ari kambanze mbasuhuze ndasuhuza abanyamakuru ba IITV1 abanyamakuru bayo turabasuhuje mugira amahoro mugira umugisha si we wenyine waje ndabona bazanye na mugenzi wawe wo kuri Powerful TV nawe mwene data turagusuhuje ugira umugisha ugira amahoro ibi biganiro ndakeka ko bizanyura aho hantu hombi abazabitegera turabaramukije abanyakenya bajya bavuga ngo si kwa ubaye nabiseguraho ari ubo biba bitaragenze uko ashaka
Of course niko bigomba kuba abantu igihumbi nitwokumva ikintu cyo kimwe. Ari abumva neza abandi bakumva uko ni mu ishuri twatwiga tukigishwa na mwarimu umwe ariko umwe umunyeshuri akagira amanota 80 undi akagira 30 kandi bose baricaranye kundaraza mwarimu umwe amatwi nabiri ariko imyumvire iteka ihora itandukanye rero turabasuhuje cyane suhuje n'abavandimwe bo mu gihugu cya Norvège abavandimwe bo mu gihugu cya Norvège mwubahwe Norvège ariko yaravuze ngo nta mafaranga bayo meza. Oya, Norvège ni igihugu nkunda. Cyane urarebye nakurikiye documentation ya uriya munyamakuru wa Radio Rwanda yitwa Ismail Mwanafunzi. Arimo avuga ibihugu byiza yagereranije Norvège na paradizo yo mu isi. Avuga abantu bose bashaka kuja muri paradizo yo mu isi. Nababwira iki berekere mu gihugu cya Norvège iyo documentaire ariko kenye nyuma yuko dukoranye ikiganiro oya nari nsanzwe nizi ubundi sinari nshaka kuvuga Norvège ni kwa kundi ngo umuntu ico ngo umutinda rota rya kija ikintu ukunda nyine kikwitambika imbere akaba ari cuvuga so Norvège avuga abantu bose n'ubugira bakerekere izira ya Norvège Norvège yubawe n'abatuyeyo turabakunda kandi turabubaha. Ya, si kwa ubaye. Yaranchitse. Ariko ngo bari bakumereye nabi. Yes, ariko ni bisanzwe. Si twayivuze nabi by the way. Aha, ari ikindi gihugu wavuze cyo muri Europe. Cyo muri Europe? Wageranyije na Kinshasa harya ni kera. Ah. Ya hari kindi gihugu twageranije na Congo. Ese Congo ni mbi? Ndabizi. Buriya Congo gusa hari abanyiye Congo bajya bavuga ngo tumetajerika kwa karatasi. Ba geography. Kuri geography turatunze. Ariko live wapi? Ariko iyo usomye ibitabo. Uragira ngo Congo ndi rutagira ya gihugu narimo vuga ca kabiri. Niki harya? Niki, my friend. Ngayo nguko. Aha. A nyuma rero yuko dukoranye ikiganiro ibyo arizo se wabonye comment zirenga 100 na 100 ingahe gutyo zira comment zose hari za gufelicita gaze kavuga ati wakoze ikiganiro ciza ikiganiro cingira mu maro atari ko nanone kandi hari ku ruhande akaza abandi bakandika bavuga bati nibantu uyu mugabo kabisa ntabyiwe ikiganiro yakoze ndago cari ngombwa ibiki na biki ndetse n'abandi bakabigereranya n'ubuzima abantu babatuyemo n'ubwawe ku giti cyaba barabwiranye baravuga bati se uriya mugabo se kwa komeza kutubwira gutya iwe abayeho mu buhe buzima urakoze imana igweze umugisha nabonye commentaire gusa zose sinazisomye ariko commentaire ziriya nabonye hari yaziri atabwa arizo zagize ububasha nk'abantu bampamagaye hari abantu batanditse hari hano n'ubari abanditse n'abo tutaziranye ariko nk'abantu tuziranye presque bose barampamagaye bamwe ati babwire abandi ati wakabije ya ati wakabije bagahamagara ndatekereza abantu benshi banabuze nimero zanje bakaza bahamagariza umugore kuko yakonagezaho narimo mbona nimero ntazi nyine sinyitabe kubera ko abantu bari babaye benshi bampamagara noneho bagashakiza madame ariko noneho ntabwo nzongera kutayifata twihanganire rayo na ubwo nushaka ya madame reka mwezi yanje azanihamagarire ushaka kugira ica twunganira mu bitekerezo yahamagara cyangwa akanandikira kuri WhatsApp yanjye ni +254 99 65 57 7 Yego murakoze. Noneho abampamagara kuri telefone n'abahamagaraga madame nibo bari benshi. Bamubwira ati ariko cyane cyane ntabwo ari ku kiganiro ahubwo ni kuri kiriya kintu cy'ikibazo cyo navuze ku kibazo turi abucuranzi. Bea. Yabanga ati Bea arazwi n'umusitare agomba gutengwa, ntagomba gutengwa cyo kimwe n'umukristo usanzwe. So kuko Bea asa nkaho ni nka baba Médecins Sans Frontières ni nka ba makanisa yose arayiwe so niyo mpamvu ngo bakagombye kwandika urwandiko
ruba parpier partout kugira ngo bose babimenye bamutenge ati niyo mpamvu bamutengeje bamutenze none bagerekaho n'inyandiko n'ese ntagira habarizwa tagiraho barizwa niko bandimo bavuga nyina tagiraho barizwa atariko akunda gucuranga mu makanisa menshi none bagerageje kuyamenyesha none se kubera wenda uvuga ivuga butumwa ahantu henshi hatandukanye bagiye kugutenga bagutenga n'ahantu hose wagiye nyira ibyo bibazo uri kumbazaga ahubwo ndagweza nimero zabo bantu ubabaza ariko wowe kugite cyavuzumbuta okay niko akundi ahubwo nje narimo mbabwira ati ibyo bibazo muri kumbaza sije mwakabibajije kuko sije watenganye sinaje watezwe ariko uri mu babikivuzeho kiriya kintu okay nje nakivuzeho ko nacumvaga ariko nuko babaje kukivugaho ati impamvu nuko acuranga mu matorero menshi ahubwo gusa ikindi kintu cyo kimwe ni uburyo ruri agwandiko ahubwo bazarusubiremo kubera ko nimba ari urwandiko runyuze mu buryo bwiza tibakagombye gutenga izina ry'isirino girisirino izina girisirino ubundi Bea ntitwa Bea yitwa Blaise Gasore bakagombye gutenga ikintu cyagiye ku mpapuro kigomba gusa n'amazina ari kuzangombwa ubu ngubu nuko nje nta kanisa mfite Natumira Blaise Gasore kandi nkamubwira tuzane n'ibyangombwa wereka abakristo ni ukuvuga iriya zina sije iri sirino kandi iri sirino ntirigomba kujya ku mpapuro iri sirino ni izina dukoresha muri karti ni ukuvuga mu yandi magambo Bea niwe utenzwe ariko Gasore Blaise akosawa atenzwe izina ry'iri sirino ryo muri karti ariko izina riri official riri kuzangombwa ni ukuvuga Bea ajanye ibyangombwa bye tatenzwe kandi amazina ari kuzangombwa niyo Bea niyo mazina nyiyowe ubu nimba ufite izina ry'iri sirino tirigomba kuja mu biro n'izina ryo muri karti ariko izina riri kuri certificat y'amavuko izina riri kuri diplome izina riri kuri diplome ya université certificat primaire ku mabirte kuri carte de baptême no mu gitabo cy'itorero ntiyagomba kuja w'izina ryo muri karti yes none tubona ko bongera kugutera amabuye oya ntabwo bantera amabuye kubera ko ibintu uvuga ni ibintu byumvikana ni ibintu okay abantu nyine bumva bitandukanye aho nta nubwo ndi gutanga komanteri ahubwo ndi kuvuga ibintu nagiye nganira n'abantu bagiye bambwira ku ruhande ariko byagwishije njewe nta kintu naringamije araho Bea yavuye naho kwaho yatengewe nta kibazo tufitanyeho naho kabisa na Bea yubwe nta kibazo mfitanye nawe ni komanteri nari ntanze ngo kugwandika ngo twagiye tubona twese nkuko nabandi byenda barubonye ntibagira ico baruvugaho ariko bafite ko barutekereje all right hanyuma kicunga ico tukireke yari juste close ariko none twongere twigarukira mu kiganiro cacu rero kiduhuje si ikibazo ca Bea siko bimeze kiriya kiri mu rundi rwego wenda hari tutashobora rw'abashumba kandi buriya ngo kuvuga ku bashumba biza bigora cyane kandi impamvu yo kuvuga ku muntu wasizwe right hanyuma rero nari nkubaje tese ziriya commentaire wazakiriye ute jugement social okay ni nayo mpamvu ntanze nimero zanje za telefone ibintu tuba tuvuga okay ntabwo ari ukuri ijana ku ijana ushobora kuba ntekereza ikintu mu bwenge mfite bwinshi cyangwa buke kaba nimagina ko ari ukuri ariko undi muntu yazana fact ngasanga byenda nibeshe ibyo byo birashoboka niyo mpamvu tuba tuvuga ngo utwunganira mu bitekerezo ahawe ikaze ukavuga ati yara biri ukora hariya wari ibeshe umuntu ashobora kwibesha kuko unarebye nko mu myaka 10 zo wakora uyu munsi ushobora kubigaya so habaho kwibesha habaho gutekereza bitari byo habaho kuvuga bitari byo ariko icyo tuba dushaka su gukomeretsanya ahubwo tuba dushaka kwigishanya kugira ngo twese dukomeze dutere imbere nako ntabwo tuba tugendereye kugira ngo dukomeretse umuntu runaka oya ntabwo mission yacu ari ugukomeretsa umuntu ntabwo tugendereye gukomeretsa umuntu wari we wese yaba umugore cyangwa umugabo ariko icyo tugendereye ni kwigisha abantu ya rero mu kwigisha abantu mwarimu wawe ashobora kukwigisha ariko ufite ibindi nawe wamwunguraho ukamubwira ati yaranubwo ubigenza gutya wakabikoze gutya
harabavuze bati se ko arimo kubwira abantu cyane imirimo gukora mu bunebwe mu bushire ku ruhande ese we yageze kuki iyo tuvuga umurimo ntabwo tuvuga umushahara jewe simbwira abantu ngo ushaka akazuye mbwa miliyoni cyangwa ukore business zo zikwinjiriza miliyoni ku munsi jewe ico mbwira abantu ndababwira ngo nibakore ushobora no gukora ikintu cinjiza 10 ariko rya 10 ginjiye ukarya 5 ukabika 5 ushobora gukora ikintu giciriritse ariko ufite target ndakangweza urugero rw'abana bato babahantu bazabacuruza ibintu bita watermelon urabaza bagiriya babitwara mu ndobo z'umweru nigeze kuja ahantu nabisekejemo abantu je pense ni gidura ngezeho numva umwana umwe abwiye wabo na muheze computer navuga aya baba petit bafite computer ni sawa ngire uca mbona mushingirije indobo y'umweru zira ndobo bashiramo meloni nizo bita computer mu rugo urumva noneho ushobora gutangira ucuruza izo meloni meloni ifite capital itagezije 200 y'amanyakenya ariko kubera ko ufite target bwaca ukagenda uyevoriwa utangiye kuranguriza 200 bwacu karanguriza 1000 bwacu imana ikagukubitiramo ukageza ku 5000 bwacu kagera ku 100,000 bwacu kazuzana ifuso ya meloni bwacu kaba umusupplier mwana masoko yose wagagekira ariko nje simbambwira abantu ngo nagaya akazi ka kumuntu yanje nta kazi kumuntu ngaya je wicunga ya nukuryama wicunga ya nukuryama simvuga ngo shaka business y'amafaranga angana gutya cangwa shaka akazi k'amafaranga angana iki kintu nzangibwira abantu niyo ndi kwigisha ijambo ry'Imana hano nzambabwira ngo nta mushahara ubaho utumuntu adakena ushobora kuzuyembwa miliyoni ariko bagukura ku kazi nyuma y'imyaka ibiruka bumukene tubabaza abantu benshi tuzi bagiraga amafaranga ariko babirukana umwaka umwe yarafite amazu yarafite amamodoka imyaka 3 zabina kabigurisha kama mukene cyo kimwe nabandi tuzi badahembwa amafaranga menshi ariko bamukura ku kazi ugasanga iyo yari yiteganyirije yakoze mw'ibikorwa utabasha kumenya je wico mbwira abantu rero mbwira abantu gukora simbwira abantu ngo reba amafaranga na gutya yo so abantu bavuga ngo se mfite angana gute cyangwa nkorera amafaranga angana gute ntibanumvise jewe simbwira umuntu ngo shaka amafaranga shaka akazi k'amafaranga menshi cyangwa make je wico mbwira abantu ndababwira ngo nibave mu gitanda nirishake ari bijana ry'amanyakenya ariko ryinjire ku munsi ya umwana umwe yabajije se ngo se gutungana iki umwana aramubwira ngo isaramubwira ngo gutunga ngo nuko uzozoharanira amafaranga ufite bwira hiyongereye ifaranga rimwe nimba wabuze utufite ijana basi bwire ufite ijana na rimwe ariko twebwe buzabuze ukufite ijana bukira ufite minus bya jana ryashize ahubwo ufite ni deni ryo muri karite so nico nje mbwira abantu simbwira abantu ngo ushaka akazi k'amafaranga menshi ikirenga je ndabwira abantu va mu gihumba va mu cumba ukore gukora ni uburyo bwinshi uzarebe bano ba pasteli b'abanyakenya sinshuti zacu azava mu nzu saa kuma akaja mu ikanisa agasenga bukira ari wenyine nyuma y'imyaka 5 ugasanga ikanisa rifite abakristo hafi 100,000 ariko twebwe usanga nabo twatangizanyije bagenda bavamwe umwe bavamwe babiri ugasanga ikanisa ryatangije abantu 500 nyuma y'imyaka 5 hasigayemo abantu 200 ya ni nk'aba bantu dutangira gucuruza ugatangira kugishoro cinshi nyuma y'imyaka ingaho ugasanga ya capital yarashize n'inyungu yarashize kandi buri munsi yunguka wa mu cameraman uba nkumbarizo umwe ne wanyu mubaze ngo ese yagishoro gifite ya turunguka twatangizanyije capital kandi turunguka ariko nyuma y'igihe gito ya capital gashira n'igishoro twa na n'inyungu twabonye mu profit nayo igashira nukuvuga dufite iyo utabika urya capital ukarya na profit jere ryo mbwira abantu ndababwira ngo buri muntu abe mu buzima bwe ube mu buzima bwawe nimba uba muvandimwe nti wahembwa idolari 100 ngo ube mu nzu y'idolari 100 ibyo nibyo mbwira abantu njyewe ntabwo mbaza kubiyemeraho kubabwira aya ntabwo ari cyo ngendereye pe kandi n'abantu bankunda sinigikundiro ndi gushaka nimushake mu nyange cyangwa mu nkunde icyo je nshaka nuko abantu bumva icyo niyo niyo ntego yanjye sinshaka ko abantu bumva nimba uhembwa idolari 100
ni gute uba mu nzu y'idolari 100 urumva watunga gute eh bene wacu cyane cyane babanyamurenge abanyamurenge aho bari kwisi banuve sincane cyane abanyamurenge n'abarundi n'abanyarwanda iki kintu tugihuriyeho cyane cyane abantu bakoronijwe n'abafaransa abantu bakoronijwe n'abafaransa bakunda kugaragara neza nimba ubonye idolari 100 ugakunda ngo ube mu nzu y'idolari 100 aho uhembwa amadolari 100 ube mu nzu y'idolari 100 muzagiki muzambariki reka mbabwire ukuntu abantu bagomba gutunga gatoya nukuvuga nimba uhembwa idolari 100 byibura ugomba kuba mu nzu y'idolari 20 iri yepfa mu gishanga ukaba mu nzu y'amabati ugahe uyishura ibi amadolari 20 noneho muri rya 100 tusigaranye mu 80 dollars basi ukarya 20 tusigaye mu soti yasigaye amadolari 60 muri ya 60 fata 20 iba amafaranga yo gufasha ugufasha kuko bibiri iravuga ngo gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa nukuvuga iyo utanze ubufunguye amarembo yo guhabwa twebwe abanyafrika uhawe ni buzushimba ariko abakristo uhawe utanze ni ugomba gushima nkuko yabonye ico gutanga ubu nukuvuga ngo uhaye ino telefone akubwira ati muvandimwe fata ino telefone sinyigwaye ubu nje nawe ni ndukwiriye gushima nije ukwiriye gushima nkuko nije waguhaye imana yampaye ingeza ku rwego rwo gutanga so nije ukwiriye gushima wewe ntabwo ukwiriye umuntu wewe uri umutindi wewe wahawe uri umukene urumva none se nimba ushimye ko nguhaye telefone eh ni ukuvuga ushimye urwego uriho ahubwo ugomba kubabazwa na level uriho kugira ngo imana ikuvane kuri impamvu tutava kuri standard tubaho nuko twazishimye bible bavandimwe nari nzi ko ndi basomera icyanditswe ariko reka n'ubundi ndaza kugisoma kera twasa n'abatangiye ikiganiro impamvu tutava kuri standard tubaho nuko twayishimye genda mwa banyamakuru umwe reka nongere noneho nimwe mugize iminsi mushaka mukantumira reka noneho nange mbatumire muzazane kamera zanyu twige hejuru y'icaha cyo kwihangana icaha cyo kwihangana eh biriya bavuga ngo tugire imbuto zo kwihangana jewe zamzita ko ari icaha hari ibintu tudakwiye kwihanganira ahubwo dukwiriye gusenga Imana ikabituvanaho rero abantu bakiriye urwego bariho waki we uzukora waremewe gufashwa nta muntu waremewe gufashwa natwe abarimo bafashwa nawe urimo ufashwa urimo kunyumva usenga Imana ikuvane ku rwego rwo gufashwa ugere ku rwego rwo gufashwa rwo gufasha Imana yaturemye turabana b'ibwami my friend nuko mbivuga mukavuga ngo uriya muhungu atangiye kwiyemera none nsigaye ngira ubwoba bwo kuvuga ukuri sigaye ngira ubwoba bwo kubwira abantu ukuri twe twaremwe twabana b'ibwami bible mu gitabo cy'ibyahishuwe izivuga ngo yaduhinduriye kuba abatambyi n'abami nta mwami uhora ufashwa ahubwo umwami arafasha uyu nta nubwo ari umuco w'abakristo gusa ni umuco w'abanyafurika abanyafurika urebye kino gihugu cya Kenya uza amadeni kiza gusaba urebye ibihugu byacu twavuyemo Kongo nk'ubu ngubu Gisegeti arimo arishura amadeni ya Mubutu amafaranga yagakoze ya development y'igihugu ariko ni kawa nawe azasiga menshi nawe urumva uzomukurikira iwe azahumigwa amadeni yose ari mu ndege iwe amadeni yose ari mu ndege ubundi bari bamubuze urumva ni ukuvuga iki ni ukuvuga mu gihe tukicishimirwa gufashwa umuntu yagufasha ugapfuka mu gaseka njye wiyufashije zamfukama nkabwira Imana ngo mwene data umuhe umugisha ariko Imana uzamvane kuri ino level yo gufashwa mimi sitaki kusaidiwa keneye ko Imana impromotinga inanje zamure nanje ngere ku rwego rwo gufasha njyewe nzashima Imana umunsi nzaba mfite ikigo cy'imfubyi umunsi nzaba mfite ikigo gifasha abakene umunsi nzaba mfite ikigo ngere ku rwego nanje rwo gufasha eh kabwira abantu ngo muze mwese mbasange mwatonze umurongo kuri line kuri principale ku muhanda mbafashe
nico genjeho umutima wanje uzashimye imana ariko umugiye ngifashwa hashime uwamfashije niwe imana yagiriye neza abone ico gutanga rero abantu mwese muri kuri revo yo gufashwa imana ishimwe ariko nuzoza ufashwa uzufata cha kintu bagufashije ugifukameho ubwire imana ngo uyu mwene data yamfashije umugisha ariko mana umunsi nzanezerwa neza iyo ndi kuvuga imana za numva novuga kuri rupa ahubwo biraza kurangira utangiye kubwiriza umunsi nzofashwa neza ni umunsi ari njye uzoba nanje ngeze kuri level iyo gufasha rero hafshime uwafashije umunyamerika umudiaspora abadiaspora ndabakunda cyane nimuza mufasha abantu muza mwishima kuko imana yakuvanishe kuri level yo gufashwa uwafashijwe nakwiriye gushimwa we gushima kuko we arakenye ashimye rero abanezererewe na ya level ariho ya masaka ya sas hari umuntu wavuze ngo tuyamubagire nihangane kanyine twagusanze mu rugo kandi kandi ngaho nibaga horoye ahubwo umukristo nibarumva mwisa umukristo azaze tumubagire hari umuntu nabonye bwa ngo uyu mutipe ngo atunzwe ngatunzwe n'amafaranga ngo nibyo yaje abakristo da umukristo ugengira ngengira ikanisa oya n'abandi bavuze ariko ngo ko tunzwe na na ngo naba family ukundi tayumva amatungo nuko narimvuze ngo iyo rero umuntu arimo iyo ngo narimvuze narimbikuye kuri telefone ngo ayino telefone yanjye ugashima ukongera manu fungura amarembo abantu wongere bamfashe so urimo uravuga ngo ababazimu bo gufashwa bangumeho aba badayimoni b'ubukene bangumeho nkomeze mfashwe oro uwafashije ni ukwiriye gushima nimba ndi guhaye no telefone nkwiriye gushima imana ku imana yampaye ico gufasha kandi nkayisaba kugira ngo ikomeze impeze nkomeze mfashe rero abantu bagira bafite impano zo gufasha abantu mukomeze mubafashe imana yabagiriye neza kandi abarimo bafashwa namwe abarimo bafashwa namwe mwinginga imana ibavane kuri iyo revo ibageze ku rwego rwiza namwe mutangire mufasha abandi hari ikintu hano muri Kenya abanyakenya abantu bakoronijwe n'abongereza ndabakunda cyane hari ikintu bita ngo ni ed haso sinzi nibukizi iyo term y'abanyakenya ujya umva avuga ngo ni ed haso ediaso ni ikintu gifasha gusupporting urugo rwe nimba ari umukozi wa leta agasanga afite akandi ka business ruhande noneho kajya ka business kari ku ruhande mu gihe byenda umushahara wa leta utinze gusohoka cyangwa habaye ikintu gikonsoma amafaranga ruta yinjiza muri leta ayo leta imuhemba kaka business yashinze ku ruhande kakagira gute kakamusupporting kakamufasha iki ni ikintu abanyamurenge tutazi cyane usaba gusanga umuntu akorera leta abanyamurenge aho muri mwubahwe abanyamasisa aho muri mwubahwe abe n'abanyarwanda tuzaba twenda gusa mindi nubwo bavukiye town cyane ariko ibitekerezo byabo n'ibyacu ntaho bitandukaniye cyane n'abarundi nabo nuko ugasanga titugira ku kantu ko kudufasha ku ruhande nimba ubundi nzira imwe nigeze gukora bigeze kudukoresha training yo gutunga training yo gutunga narayikoze iminsi 5 dukoreshejwe kwa akora ari apangane baratubwiye ngo ufite business yinjiza amafaranga 1000 ku munsi imwe ugashinga business imwe yinjiza amafaranga 1000 ku munsi uwundi wagashinga business 10 buri business imwe yinjiza amafaranga 100 ku munsi ubwo urumva twa business 10 twinjiza 100 ku munsi nawe washinze business imwe nziza yinjiza amafaranga 1000 ku munsi mwembi timunganya na wawundi winjiza 100 ku munsi byose 100 multiplied by 10 c'est égal 1000 francs nawe ufite inzira imwe izana 1000 none baratubwira ngo se wokora ihe business wokora imwe nziza izana 1000 ku munsi cyangwa wokora twa business tubi 10 tuzana 100 rimwe ku munsi bikaba 1000 umubare munini muri twe waravuze ngo twokora business imwe nziza igaragara yinjiza 1000 wari mwarimo wacu arashaka cyane
aratubwira ati muri abajinga sana ati none wa nimba ari umwana nimba ufite aka business ka ufite umukozi umwe buri mugoro bakuzanira igihumbi umunsi wa mukozi yagwaye bizaba birangiye cyagihumbi ntuzokibona yego atari ko nimba ufite twa business 10 umwana umwe akagwara muri babana 10 bakuzanira ijana ni mugoro buzotahana 190 bazakuzanira 190 nukuvuga muri iyi nzira yo gutunga business imwe ntizikiza umuntu kuko imitime ya business imwe yo failing iferinze niyo mpamvu usanga muri community yacu twari tuzi ko ubutunzi buva mu nzira y'amasomo abantu bize tibabona akazi yose ashimwe urumva twari tuzi ko muri demand d'emploi kusaba akazi kwari iyo nzira yonyine y'ubutunzi ba twari tuzi ko kwiga pedagogi edahere abantu bize pedagogi aho muri twubaho eh nawe niyo wize niyo twari tuzi kutize pedagogi ngushaka akazi ko kwigisha ansenyema nta buzima umuntu wari wubashwe wacu yari mwarimu wa primaire urumva none tuzi ko kubaho ni kwandika urwandiko ugashaka akazi ukabona akazi ugakunda ukabaho donge abo bazi mubabaga mu mitwe yacu batwereka ko inzira y'akazi yo kwandika urwandiko ariyo nzira igomba kutuzanira amafaranga ibyo rero nije nibyo ndingo kugwa ndimo ngwanya kukubwira ko inzira imwe itokubeshaho nimba inzira imwe yibrotse tekereza iruhande hari inzira igihumbi alo nabwiye abantu ndababwira ngo uri muja mu mujyi bakavuga ngo ino tikarodi bayifunze uwo reka kuja mu mujyi ngo bafunze tikarodi wanyuze njiro na junction niko wahuruka mu mujyi nimba rero ino nzira y'amasomo yifunze kubera ikujyama jewe rero simbwira abantu ngo shaka akazi kanini icyo mbwira abantu ni ugusohoka nimba inzira y'amashuri byaranze warize ntiwabona akazi ugize imyaka uzenguruka n'impapuro umujyi wa Kigali umujyi wa Kampala umujyi wa Nairobi umujyi wa Dar es Salaam umujyi wa Bujumbura n'impapuro inkweto zimaze guhengama amatike ayo matike yo guri panu ugakora chapati wora mudushate mutu man nuko tutarahura Nairobi namba ikibutura ndi gupagaza mwebona none hari abantu bavuze bati wavugiye abantu bo hanze cyane ko baza bakora bakohereza amafaranga inahangaha muri Afrika aho wavugaga ngo barakora bakiha ibyuya barangiza bakohereza amafaranga ino ati se twe tuba twibaza ko bayatoragura noneho urongera uvuga kuba ku makapo abantu bashakanye wenda distance umwe yashatse uri iriya hirya undi akaba arino bikaba ngombwa ko wa mugore uri iriya hirya washatswe n'umuhungu uri hano agera atunga umugabo wiwe naha muri Afrika ati biriya bintu ntabwo ari byo ahubwo icaba ciza nuko yamuha capital agakora baravuga bati wateranyije abashakanye cyazo se wateranyije abakundana okay murakoze je byo ntumuvuga nimba waragize umugisha ukabona umuntu ugufasha ukohereza amafaranga uwo ni umugisha wagize ari kumenye ko umuntu uri kugufasha si umusozi napfa uwo munsi uzoburara kuko muri Amerika nubwo ari muri Amerika bafite ifaranga ariko barapfa uzi kubufashwa n'umuntu munsi yapfuye ukaburara uwo munsi nimba rero umuntu ugize umugisha ukabona umuntu ari kugufasha none tangira utekereze ejo uwo muntu atari kugufasha ntiwobaho none se umuntu nimba agufasha uyu munsi akagukupira none wamuburara none rero nimba ufite umugisha wo kubona umuntu ugufasha none none wewe kora ajya wakariye none uyabike ahubwo uzobugize umugisha mu gihe azakurekura azakurekura wibeshe nk'umugabo nkuko ni umugisha wagize nibyo nayo mvuga nkavuga ati abano bahungu bashaka abagore bo muri Amerika mu by'ukuri nta muntu nateranije kandi mu nyumve sico nababwiye ngo nta muntu ngamije gukomeretsa nta n'umuntu ngamije kurwanya nta n'umuntu ngamije guteranya na mugenzi we je wico ngamije ni ukugira ngo twigane muvandimwe Justin cyangwa merewe muri hano imbere yanjye
twese tubwizanye kuri twaziranye bano basore bashaka abanyamerikani abenshi nubwira ngo babafashe mu buzima bw'ubutayu bwo muri Afrika twese turabizi ariko rero nimba mushaka ubutunzi hariwe mushaka w'umuntu ubutunzi ari no gushaka w'umuntu ibiryo ni ibintu bibiri bitandukanye nimba umugore agufasha uri munzu akaza kohereza ukarya ukundi kweza akakohereza ukarya ukundi kweza akakohereza ukarya nuko uvuga nti wamushatse ushaka ubutunzi wamushatse ushaka ibiryo ni nkaho washatse restaurant mwubahwe urumva nimba ushaka umuntu ushaka ubutunzi nagwe umuta nuko uvuga hariwe gushaka uhunga ubukene hakabaho no gushaka uhunga inzara ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye nimba ushaka uhunga inzara wewe aza kugabura arabishoboye wicara akugaburira umwaka ushira imyaka itatu kugeza imana iciye inzira ukamusanga ariko nimba ari ubukene wahunze wa muntu rero washatse iwe afite ubutunzi naguwe kuri ubwo butunzi ugwanya ubukene kugwanya ubukene si ukuryama ngo ube muri kuvureri y'umweru ku gitanda ciza mu nzu nziza irimo climatiseur nuko uvuga nimba ari climatiseur wiri ku ruhande wahunze icuya urumva waramushatse ngo agumare icuya nuko uvuga nimba ari ubutunzi washatse umugore wo hanze kugira ngo aguheze ubutunzi naguwe umushahara ufatika barayafite amafaranga aguye nk'ibihumbi bingahe by'idolari mirongo ukore amafaranga no gikomba ugenda ukarangura amabaro ukora amaresitora meza abanyakenya dukunda gufungura ukora amabizinesi menshi ugura amamodoka no transport yakora ukora ibintu byinshi ya nico nari nshaka kuvuga njyewe rero sinateranije abantu bakunda ntabwo narimo nigisha abantu ushaka uwo munyamerika wari kuhunga inzara cyangwa ari kuhunga ubukene nimba wari kuhunga inzara nuko nagushakira inzu hafi n'iduka ariko nimba uri kuhunga ubukene nakohereza amafaranga ukora hari abambwiye mu gikari baravuga bati ebane nubwo uriya mugabo yavuze ku bantu bo mu maministeri ariko yasize abayumbe kandi turabizi nawe ko ni umu evangeliste c'est-à-dire que nawe ni umuyumbe nagerageze avuge ku kibazo cy'abayumbe naco imikorere mbese uburyo bwo gukora ikiyumbe no gukora imirimo isanzwe buriya hari ijambo mu cyongereza nimba ari icyongereza cy'ikinyamurenge kiza kivuga ngo ibirara church buriya uburara uba mwamoko menshi habaho umuntu uzi ubikirara akarara uburara bwe bukamuburisha kuja mu kabari akazamwa 24 hours hakaba wundi ubikirara agahabuka akamabuka akagenda bigatabyenda n'abadiaspora benshi buriya batangiriye mu burara bahabutse kera biza kubahira biza kubahira okay urumva uburara buba mwamoko menshi ni ukuvuga mu gihe cyose umwanya wawe munini uwushize ku kintu runaka ni ukuvuga za minisiteri n'abayumbe ntibazasigana mu nyigisho narimo nigisha zazanye bino bintu byose narimo nigisha muri erishadayi nigisha abantu amahame ane yo gukora narimo mvuga ati nimba uba muri za minisiteri icumi imwe irepeta ku wa mbere indi minisiteri ikarepeta ku wa kabiri indi ikarepeta ku wa gatatu indi ikarepeta ku wa kane indi ikarepeta ku wa gatanu uzakorera imana uzakorera amafaranga ryari bavandimwe nubwo utakorera menshi bikaba n'ijana ariko ukaba uzi ko ugomba kurishaka ejo bundi narababwiye ngo iseta nubwo ritoza n'amafaranga menshi ariko rijeho ku munsi ku wundi n'abayumbe narabavuzeho gusa nzayina ntimwumvishe naravuze ati nimba utarama ku wa kabiri abo ni abayumbe bazaba batarama ku wa mbere baba bari nibo ku wa gatatu akaja mu gatatu abo ni abayumbe bose abakorari bo bibera mu marepetisiyo n'ibindi mu kane ukaja mu kane hano hirya abo ni abayumbe mu gatanu ukaja mu mihuro bakaja gusengera ubukwe ngo buzagende neza niposho bagataha ubukwe ngo gukubita abadayimoni mihinga batugapafuminga ibiteranye urumva abo ni abayumbe narimo mvuga wenda gusa nuko ntavuze izina
umuyumbe ariko ni kiyumbe nari muvuga en general reka mbabwire nanasoza byenda nkubwire ibintu bitatu bizatuma ukomera bene wacu cyane cyane baba hano muri Kenya hano muri Kenya umusanga umuntu umwana agira ngo ufate abantu bajane ku ishuri ukabakuraho ngo hano muri Kenya nta mashuri hano ni waba amashuri narakivuze ahantu henshi nagiye nigisha nakoresheje energy nyinshi nigisha abantu ngo tube mu buzima buciriritse ariko dushira tujana abana ku masomo kuko badata bagiraga imirima ariko uyu munsi nta mirima ikibaho imirima isigayeho ni mu mutwe hari umuprezida wabayeho yakazabwira abaturage be ngo umurimo ni uguhinga ubu murimo wo guhinga tukibaho umurimo ni hano mu mutwe kera twe twabaye ahantu hatatahera ibishimbo mu bijabo nyuma niwo baje kuvumbura ejo bundi niwo baje kuvumbura ko ibishimbo byohera ariko mbere igihe cha ba mukecuru nabakaka bari bazi ko nta bishimbo byizokwera bakaja kubihinga kure none kubera kubihinga kure bahingaga iturima dutoya bagasarura imya bagasarura ibishimbo bike ico giye bajagaza janwe ni mugata iri yaje za kamombo none ho hakaba wigiza bishimbo kora ko basaruye bike urumva byashiraga vuba none ukamusanga asigaranye nk'agashamba garaka ibishimbo abana bo kundondo tukamubwira ngo nta dutekeye ku bishimbo akavuga ati nta uzu ry'imbuto mu gihe cyose ukirya imbuto ndavugana n'abantu bakirya imbuto bubawe abantu bakirya imbuto bubawe mu gihe ukirya imbuto nubwo dukeneye ibishimbo abana abo ndi kuvuga abana bo kundondo iwacu dukeneye ibishimbo iwacu hari mu ruheshi mu mbeho nta bishimbo byaba bakabaha amata bakabaha ibirayi bakabaha n'imitsima abantu bo kundondo barazumva neza cyane ariko ukamubwira ati dute ku bishimbo biri mu gashambagara wakuye w'isahani akababwira ati ni imbuto so mu gihe abantu bakirya imbuto iyo mbuto ndi kuvuga ni 20% niya yindi ugomba kubiba ikazabyara amafaranga so nuko amafaranga yawe yapartage mu mapursa uzatunga uko angana kose ube muri level yayo ya naringiye kubabwira ibintu bitatu bituma umuntu atunga hanyuma dusoza amasaha yagiye yego ikintu cya mbere kiza gituma apana umuntu atunga umuntu yubaho ibintu bitatu byenda arizo tunasorezaho bituma umuntu yubaho nimba ukeneye kubahwa nimba ukeneye ni nayo recommendation yanje ngomba kubahereza nimba ukeneye kubahwa ukeneye kugira ijambo wiga ibi bintu bitatu ngiye kukubwira ibi bikeneye n'ubyumva ukabiplatika uzakomera iyi si kimwe muri ibyo bintu bitatu uzaba umunyamasengesho uzaba umunyamasengesho usenge ufukame usenge uhamagara imana nufukame ugasenga ugahamagara imana ugasenga bimwe biri seriye nyabyo isi izagutinya isi izakuba umugabo bita Eliya yari umukene w'itishubi mu misozi y'Igereyadi mu gihugu cya Jordania ariko umunsi yateye ibwami kwa Ahabu yaramubwiye ngo ni wewe nubona wateje igihugu cya Israel amapfa aho ni mu gitabo cy'abantu aramubwira ngo sinje wateje igihugu cya Israel amapfa ngo ni wewe nabo mu nzu ya so hari kindi giswahili iri nasomye kiravuga ngo ni wewe na nyumba ya mama yako ni wewe nabo mu nzu ya nyoko ibaza umuturage wo mu gihugu kumutinyuka president ukamubwira ngo ni wewe wateje amapfa nabo mwa nyoko uno muhungu yari yiringiye imbaraga z'amasengesho nta zindi imbaraga yari bibiri iravuga ngo kari akagabo kagufi kimpwembwe n'ibintu byo yabwo mu mutima impamvu bavuga ngo ni nuko atagiraga ishate byagaragaraga ndi yagiraga ico kwifuka yakaza yambara uruhu rw'ingamiya yari afite inkoni umugabo usuzuguritse mu misozi y'itushubi ndi yari n'umunyamugi ariko akabwira umwami ngo wewe nabo mu nzu ya nyoko umwami areba kukica aravuga ati ariko no muntu ni mwica ko ari ufite imvura imvura ari ifite mu mufuko wiwe ni mwica agafana n'imvura imvura ari igize imyaka 3 n'amezi 6 aka kagabo gasuzuguritse karavuze ngo njyewe ni mvuga muri kino gihugu nibwo imvura izagwa izo ni confidence zizanwa n'abantu bazabasenga nimba nta kindi kintu ufite yoboka inzira yo gusenga usenge bimwe biri seri ufuka mu hamagara imana wirize uje ahantu mu nguni usenge uhamagara imana uzatinwa n'isi abami b'isi bazakubaha abakomeye bazagupfukamira ari ngo nyinshi ari abantu benshi tuba dusengera bakomeye
agafukama ukareba umuntu yafukamye wewe afite ama miliyoni y'amafaranga wewe nta n'igiceri akagufukama imbere ufite ico ashaka umugabo bita Yerisa yari umuhinzi haleluya ahangandi iyo ntangiye kwigisha banumva banumva ibintu bibadiritse ariko ngo abasiriya bakaza bakora inama yo gutera Israheli imana ikabihishurira Yerisa rero nimukeneye guhishurirwa n'Imana nimukeneye kumvirwa ry'Imana imana niza yumva umuntu uzi igifaransa imana niza yumva umuntu ufite ama proverbe n'ama verbe menshi mu mutwe imana niza yumva umuntu wasenze iyo ninzira imwe nuyikoresha isi zakubaha abami bazagushaka abakomeye bazagucira bugufi baje gushaka imana ikurimo kandi imana iziza kubayikeneye kubayishaka bibira bangwa abayishakana umwete bazayibona icakabiri nimukeneye kwisi kuba uzashake ikintu bitumenye ushobora kudasenga ariko ufite ubumenyi niaba hari nko mwikanisa nari gukubwira ngo ubwire mwene wanyu ngo ubumenyi ubumenyi nugira ubumenyi isi zakuba ubumenyi tubuvana rero ubumenyi tubukura mu ishuri aba diaspora bene wacu baba muri Amerika nongere mbigarukeho mwagize imana batwara ahantu bakomeye Timuheranwe n'amakampani nimukore ariko muje mu ishuri mukore kumanwa mugabanye amasaha yo kuryama andi masaha muje mu ishuri tuzotahe muri Congo dufite ubumenyi iki ni ikintu abafite ubumenyi barubahwa ku isi yose ica gatatu giza gituma umuntu yubahwa n'amafaranga ushobora kumutaza usenga utazi no guhumiriza ukaba utazi na verbe nimwe mu mutwe wawe ariko waba ufite imbaraga z'ifaranga isika kuba ngibyo ibintu bitatu rero ibi ni ibintu bitatu nciye zende imana yazo dufasha tukagaruka tukaza tugi none tukavuga gusenga kwabyo tukavuga gushaka ubumenyi ukwabwo tukavuga Paulo yabwiye Timoteo turi kuri kicu bumenyi yaramubwiye ngo ugire umwete wo gusoma ugire umwete wo gusoma nasomye amakuru yabace kifara basomye ibitabo birenga igihumbi rero ubumenyi amafaranga nari gutinda gatoya nari kubaheza ubuhamya bwa Jack Ma Jack Ma taragira ifaranga yasabye kuja mu gipolisi barakimwe bagiye gushaka akazi muri restora kubera ikintu yari mubi kwisura muri restora bafata abantu 300 abari we bimakazi wenyine ngo abanguye zakanga abakiriya Jack Ma rwose reka rero dusoreza kiganiro urumva ko mukomezanye byo bibaza urumva ariko umunsi Jack Ma yaje gufungura iya groupe ye yitwa Alibaba yo kwamamaza kuri internet akaba umuhegwe yabonye bourse yo kuja kwiga hehe Harvard nukuvuga uyu munsi ya Jack Ma jano muri Kenya uhuru niwe waje kumutega iyo ageze muri bino bihugu byacu ba president niwe waje kumutega izo ukanga ico cubayiro cazanwe niki muri restora bakaza bamwirukana abapolisi bakamwirukana ni faranga nimbukeneye kubahwa ibintu ni bitatu senga nimba bikunaniye gusenga ja kwishura ushaka ubwenge nimba ubuze ubwenge bw'ishuri ja mu muhandu pagase uyevoriwe ugira amafaranga nungira ibi bintu bitatu uzubaho nungira amasengesho nugira ubumenyi nugira amafaranga kandi ibi bintu bitatu nubibura kimwe muri byo nubura amafaranga ukaba nta amafaranga ufite ukaba nta bumenyi ufite ukaba nta masengesho ufite isi zakwanga birangira umugore wawe akwikubitiye Shalom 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 Murakoze cyane abari badukurikiranye mwebwe mwese turabashimiye cyane gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu aho muherereye atandukanye hanyuma umutumirwa wacu nawe turagushimiye ku musanzu ubashe gutanga muri ibi biganiro byombi ibyo ari byo byose abantu bakomeje gukuramo amasomo atandukanye yihariye weboke rero turagushimiye ndabashimiye ntarasoza nari nababwiye ko ndi bubasomere abatesalonike ba kabiri ibice bitatu murongo w'icumi muri bibiliya yanjira avuga ngo koko rero igihe twari iwanyu twarababwiye tuti udashaka gukora ntakajye amen right ibyo ni byo basezeye ni byo bagende neza